nkomeje kugusuhuza wowe unteze amatwi hano ku Rumuri TV 250. Nitwa Dizboy w'Abanyarwanda. Guys, ndakwibutsa kubanza wakanda subscribe ukande like, ni ibintu byiza cyane. Umaking sure ko uwafunguye ako kazogera kugira ngo netukora ikiganiro nikije kigucika ahubwo uje ukibonera kugi. So guys, nakugereye mu kigo cha GS Marine Irwaza. Ese waba uzi amakuru arimo kugenda acaracara hano ku mbuga nkoranyambaga cyangwa se mu bitangaza makuru bindi bya hano imbere iwacu mu Rwanda byaba biri kukugerera nabyo ku kigo cha GS Marine Irwaza? Ndahamya ko nta kindi ikinyamakuru wasangaho aya makuru atari hano ku Rumuri TV 250. Reka nze nkusomere amakuru yagi avugwa n'abayobozi n'abanyeshuri bo mu kigo cha GS Marine Irwaza. So guys, ndakwibutsa ko iki kigo giherereye mu murenge wa Rwaza, akarere ka Musanze, intara y'Amajyaruguru. So reka nkusomere amakuru alamboye kuri iki kigo. GS Marine Irwaza kuri uyu mugoroba muri groupe scolaire Marine Irwaza habaye imikino ya volleyball na basket yahuje abarezi n'abanyeshuri mu rwego rwo kuzirikana ibikorwa by'idashikirwa byaranze ubuzima bwa Padiri Thacien Havugimana, by'umwihariko uruhare yagize mu kubaka ibibuga by'imikino. Ni igikorwa cyabaye mu rwego rwo kumuha icyubahiro no kwibuka urukundo n'umurava yagaragaje mu guteza imbere siporo n'imibereho myiza y'abanyeshuri. Dore ko yaje kwitaba Imana kuri iyi tariki ya 4 z'ukwezi kwa gatatu mu 2015. Turakomeza kumusabira iruhuko ridashira, tunasaba Imana gukomeza gufasha no guhoza umuryango we yasize. Ndabakunda cyane. Nitwa Dizboy w'Abanyarwanda. Niba aya makuru agushimishije akaba ari naho wasura ino channel yacu, dukandire subscribe, udukandire like, abantu uyisharinge abantu 10 baraza kuba nabo bayireba, bamenye igihe Padiri Thacien yaje kuba yakorera Impanuka hafi mu Gikwete. Abenshi mushaka muhazi nk'abatuye akarere ka Musanze. Ndabakunda cyane.